Aya namwe mu mafoto yamanitswe mu bwiherero butandukanye buri mu misigiti imwe n'imwe mu mujyi wa Kigali bikozwe na bamwe mu bayoboke b'idini ya Isilamu ngo bitewe n'umwuka utari mwiza ukomeje gututumba hagati y'abayobozi ba Isilamu n'abayoboke b'iri dini. Nuwo Imana iravuga iti nubona ikibi gikorwa uzagikurisheho ururimi, nubona byanze ugikurisheho ukuboko, nubona byanze uzabariye ku mutima. Ariko ngo imani ni imani dhaifu, uzaba ufite ukwemera guke. No mpamvu rero natwe turi gukoresha ururimi kugira ngo icyo kintu kiveho kubera ko nta mbaraga dufite. Ibi nibyo byatumye twegera bamwe mu Bayisilamu kugira ngo batubwire icyifuzo cyabo n'ikirimo kubatera ibi. Mu majwi yabo yuje agahinda badusaba ko amashusho atashyirwa ahagaragara ngo kubwa impamvu z'umutekano wabo, ngo kubwa impamvu z'uko ugaragaje ibitagenda ahimbirwa ibyaha akanafatwa akanafungwa. Ubuyobozi bwacu ntabwo buri kutubanira, yaba mu miyoborere yabo yaba no mu mikorere yabo, ndetse bashaka ko batuyobora kijiji. Ibyo bari kugenda bahagarika abashe mu buryo butunguranye, ba bashe bari gutanga inyigisho nziza ziri kuri sunna ndetse na tauhid nzima, barabahagarika kuko badahuje imikorere n'imyemerere, kuko bo bafite uko bayoboye idini ya Isilamu n'ubyo bayihatanzemo ishusho bitandukanye n'uko Isilamu itwigisha, yaba muri Quran ndetse no muri sunna. Niyo mpamvu ubuyobozi bwacu bw'abasilamu mu Rwanda batuyobora, bashaka ko tuyoborwa kijiji, ntabwo turi injiji. Bamwe muri twe twarize, abafite bachelor's degrees, abafite za diploma, ntabwo turi injiji. Nibyo bakora tuba tubibona. Urugero naguha, niba umusigiti nuwa RMC ufite ibikorwa remezo bari kubaka, ukumva ko abasilamu aribo bawiyubakira kandi hari amafaranga muri RMC bafite, noneho bakaza kudufatira imyanzuro kandi mu bikorwa dukora ritwe tubyikorera. Icyo nicyo kibazo cya mbere tuba dufite. Ibindi bigiye bitandukanye mu buyobozi bwabo, ntabwo barekura ubuyobozi. Urebe manda zishize bavuga ati tuzavaho. Ni agatsiko, ni groupe yibumbiye hamwe ifite imikorere idahwitse idashaka kuba nayivuga, n'uyivuzeho bamwite kihe. Iyo mikorere muyitusobanurire. So ndarofare this papi, imikorere idahwitse nshaka kuvuga. Urugero tubanze tugende kuri hija y'uno mwaka ushize. Mwabonye utu video twamamaye hanze aha tugaragaza uburyo bari amafaranga banga batanga visa ziri pirate. Ubwo ni urugero rw'imikorere idahwitse. Tushaka kubaka nk'umusigiti runaka, byose nitwe tubyikora, nitwe twishaka mw'ibisubizo, tukagira amafaranga dutanga, wenda abayobozi akatubwira ati rwose ahakeneye gutya na gutya, tugomba kubaka hanahanga, tugatanga abasilamu bagatanga, tukajya tukarendira bya bintu uko bizakorwa, wape ntibikorwa. Rero ikibazo twebwe dufite icyifuzo cyacu nuko abayobozi bareba bakareba ikigomba gukorwa, ndetse ngasaba na RMC abatwebwe kuvaho ntago ari ikibazo, twebwe nta nicyo binadutwa, ahubwo nibahindurire imiyoborere. Bigaragaza kutishimira abayobozi, umva ko rero icyo kintu gikomeje gishobora kuzabyara umwuka mubi cyane, kubera ko ubuyisilamu ubundi turabavandimwe kandi nanone na Allah adutegeka kumvira abayobozi muri aya nyinshi zo muri Quran. Rero iyo abayobozi batari kubahiriza inshingano zabo ngo begere abayisilamu bayobore neza bakurishije ukuri Imana idutegeka n'intumwa y'Imana Muhammad SAW itugiramo inama, icyo gihe urumva abayisilamu baratatana, baba ari abayobozi ndetse n'abayisilamu bagakora ibyabo. Rero kino kintu rwose turasaba yuko ubuyobozi bw'igihugu bwabyinjiramo, ukongera bukagarura umwuka mwiza kugira ngo abayisilamu babashe gukomeza gukora neza ibada zabo ndetse n'amasengesho, ibyo byose babikore, ndetse no gutanga amaturo yewe bajye bayatanga bafite umutima utuje, ibyo byubake ubusilamu hano mu Rwanda, ndetse n'abana bazavuka ari abayisilamu bazagire bazabone fondasiyo nziza y'ubuyobozi bwadusigiye. Ariko nibidahinduka murumva bizazana amacakubiri. Muri bw'itangazamakuru ariko mwirenze kugaragara ku bw'impamvu z'umutekano wanyu, nyirizina mwaba mwarigeze mutera intambwe ngo mwegere buno buyobozi, aya mafoto tubona muri gushyira mu matuwarete, mukabwira ubuyobozi bwa Isilamu muti ibi ntago bigenda, mwateye iyo ntambwe? Intambwe twarayiteye. Bamwe muri twebwe bagerageza kuganira n'abayobozi ariko ntagire icyo bintu bitanga. Niyo mpamvu rero tugomba kwiyamaza izindi nzego, kubera ko
nuwo Imana iravuga iti nubona ikibi gikorwa uzagikurisheho ururimi nubona byanze ugikurisheho ukuboko nubona byanze uzabariye ku mutima ariko ngo Imani ni Imani dhaifu uzaba ufite ukwemera guke no mpamvu rero natwe turi gukoresha ururimi kugira ngo icyo kintu kiveho kubera ko nta mbaraga dufite urakoze cyane koze twebwe ubundi tugendera ku gitabo cya Qur'an ndetse na Sunna ariyo hadith zinumwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari kibazo urubaje ati cy'amaturo ubundi muri Qur'an hari aya nyinshi zivuga ati wa yuqimu salatu wa atu zakah muzahagarika amasengesho nimurangiza mutange amaturo kumva ko dutanga amaturo ntabwo ari ibintu byizana ndagura urugero rufatika kugekenya n'amaturo cyangwa se imitungo muturi kuvuga ati abasiramu banyereza abozini ivahe ubushize mu gisibo gitagatifu cya Ramadan abasiramu babona tarakome batanze amafaranga yo kubaka ubwiherero nyuma yaho ngaho baza kubyira abasiramu ko ya mafaranga batanze yakoreshejwe muri muswabaka igira bije yayo muswabaka ni yarege ibyo ntabwo turi kubyumva muswabaka ni ya marushanwa yo gusoma Qur'an ajya ba mu Rwanda mujya mubikurikirana barabana babarushanwa ubu ngubu yabereye muri BK Arena iriya muswabaka igira bije yayo ako ya mafaranga agera muri miliyoni 10 nazingahe yaburi irengero avuga ko yatanzwe hehe muri bije ya muswabaka murukumva ubu ngubu basiramu bari kubaka undi musi ndi zindi toilette bayatanga bivovota ya mitungo inyerezwa ndibuka muri COVID hari amakamyo n'amakamyo yaje y'imiceri amasukari amavuta ibyo bintu byose abasiramu bavuze ati abayobozi babifashe babijyana mu ngo zabo n'urugero ndi kugwa rw'ubuyobozi n'imikorere y'ubuyobozi bw'abasiramu mu Rwanda ariko amadusaba leta yuko yahaguruka twe natwe turi abanyarwanda nubwo turi abasiramu turi abanyarwanda umurongo wa telefone twavuganye na Shehe Sulaimani Mbarushimana umujyanama wa mufti w'u Rwanda mu ijwi rye atangira avuga ko badashobora kubuza abavuga kugira ibyo bavuga ngo naho ubundi mu idini nta kibazo kirimo ngo dore ko bari banafite gahunda yo kumurikira bemera mana uko imitungo yabo ihagaze imbere ya mbere kambanye bashimire kubera yuko buriya itangazamakuru n'abayobozi biruzuzanya hakabaho kuba babaza ibi inkuru zasohotse yaba ari ahavuga ibitagenda neza cyangwa yaba ari n'ahavuga ibigororwa ibyo nibyo twabaza gushimira icya kabiri twababwira nuko mu by'ukuri ibivugwa ntabwo biba ariko ari ukuri igiye kureba hari ibyo mwabonye byagaragajwe ari n'ibyigeze kubaho na mbere yaho icyo twababwira nuko muri rusange twateganyaga ko bidatinze tuzashyira ahagaragara amakuru ya nyayo y'ibijyanye n'imikorere y'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ikagaragarizwa abayisilamu kubera ko ubuyobozi bw'abayisilamu bukurura abayisilamu bukabereka amakuru y'ukuri kubibakorerwa kugira ngo badajyanwa n'amakuru y'ibihuha n'amakuru asenya adashingiye ku kuri agenda agaragazwa na bamwe kubera inyungu zabo bwite ni naho ngaho natangirira rero mbabwira ko icyo ni kimwe mu byo dufite kuri gahunda kiza kuzaba kidatinze kuko n'ubu twarisanga tujya tubikora iyo bibaye ngombwa ariko iyo habaye nk'ibyo by'ibihuha bikaba noneho bisaba ko tuyitegura vuba tukabwira abayisilamu amakuru y'ukuri ku byabakorewe uko ubuyobozi burimo gukora niba ari ibijyanye n'umutungo uko ucunzwe hari byinshi byagiye bikorwa noneho ayo makuru bakayagira akaba ari amakuru ya nyayo y'ukuri atangazwa n'ubuyobozi bw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda aturuka mu nzego zifite mu nshingano ariko rero ibyo by'abantu bandika byo ni ibintu bitekerereza ugiye no kubabaza ikimenyetso muzi ko abanyamakuru ubundi barakoze bati ibyo uvuga ikimenyetso watanga shingiro ni iki yego nk'uko no mu butabera burya iyo ugiye ukabwira ubutabera ngo njyewe ndarega iki n'iki ndagaragaza iki n'iki bakubaza ikimenyetso ushingiraho ibyo uvuga biramutse bibaye kuba umuntu urwango itotezwa ndetse n'icyo bavuga batishimira harimo kuba hari abigisha b'umuyoboro w'iby'Imana niko navuga bavuga nk'abashehe bahagaritswe bakavuga ko ngo ukunzwe n'abantu ahagariko bakabifata nk'urwango ndetse bakanasaba ko ngo ubuyobozi buriho bwarengeje manda
bati ntago twagombye kuyoborwa nka cyami nibaveho bagende hatorwe izindi manda cyangwa bakosore kandi bo gutoteza abantu wabitubwira iki kwirukanwa ry'abashehe ndetse na ukanadukomoreza kuri ya saga yabaye yabagiye mu mutambagiro mutagatifu hija bavuga ko hari ababonye pasiporo mpimbano bigaragara nicyo mugiye kubikoraho nyirizina no kuba mwararengeje manda ku miyobore yego murakoze cyane duhere rero kuri icyo ngicyo kivuga ngo abashehe birukanwe mu mirimo yivuga butuma cyangwa bahagaritswe ubundi icyo mbere na mbere kigomba gusobanuka neza abahagaritswe abahujwe gukomeza gukora ivuga butuma hari abahabwa igihe runaka hari ababwirwa bati mube muhagaritse gukora ibwiriza butuma biriya bitewe n'uko hari aho byagaragaye ko mutarimo mubikora neza ntabwo biba bishingiye kuvuga ngo ni uko baba bakunzwe cyangwa bakora neza ahubwo buriya mu mikorere myiza ni uko ubuyobozi buba bufite urwego rushinzwe kugenzura imikorere y'abayobozi byagaragara ko hari abatakoze neza mu rwego rwa disipuline urwo rwego rugakora inshingano yarwo bakabwirwa ngo aha mwabikoze nabi mube muhagaze muri izi nshingano kugira ngo mudatange ikibazo aho gutanga igisubizo ibyo rero iyo bibayeho buriya ubuyobozi icyo bubereyeho ni ukureba yuko imiyoborere iri kugenda neza iri gutanga ubutumwa bwiza irimo kujyana abantu bayoborwa mu nzira ikwiye bitabaye bityo icyo gihe abantu bakibuka ibyo babonye abayobozi bakikora uko babonye nta rwego rushinzwe gukurikirana aho bitagira neza ngo rufate ibyemezo iyo miyoborere ntabwo yaba yuzuye ababivuga icyo icyagaragara ni uko yaza agatanga ibimenyetso akavuga ati dore kanaka yahagaritswe yenda mu rugero mu buryo bunyuranyije n'amategeko cyangwa se yajijijwe ikosa ritagaragara ibi bikaba nabwo yemerewe kubigeza iwacu tugira urwego rushinzwe ubutabera n'ubukemurampaka wa wundi uvuga ko yakorewe akarengane aragenda akabigeza kuri rwa rwego akabwereka ibimenyetso by'ikosa yakorewe na rwo rukabisuzuma rwasanga bifite ishingiro rukabikosora rwasanga nta shingiro rukamwereka ko byari bikwiye ibyo byose rero iyo umuntu atabikoze agapfa kubishyira mu itangazamakuru gusa akavuga burya aba yirengagije nawe mu by'ukuri icyatumye habaho kuvuga ngo uyu ntahagarare ese kuki hahagarika umwe cyangwa babiri abandi bagakomeza kuba bagana itangazamakuru ni ikibazo oya kuri twebwe nta kibazo ariko ukanarigana uribwira ibintu bishingiye ku kimenyi ku bintu bifatika bya nyabyo iyo ari ugupfa kuvuga ngo ugiye mu itangazamakuru waribwiye kandi wirengagije izi nzego ujyamo ugize ikibazo wirengagije ubuyobozi bw'inzego ugenda ukabwira ubwabyo kuba wagaragaza dore igihe nagize ikibazo urugero nandikira umuyobozi mukuru ndamubwira ngo nakoreye ikosa ntiyansubiza ukanarebwa kugenda mugende urebe urwego rushinzwe ubutabera no gukemura impaka urubwira uti nagize ikibazo ntiwabikoze ahubwo ugiye ku itangazamakuru urumva nawe ko burya umuntu agana itangazamakuru aritabaza avuga ati nabwiye inzego ntizansubiza none namwe nk'itangazamakuru nimwumvire ubuvugizi ariko ngaho ibaze nawe umuntu wese agize ikibazo aho kukigana ku rwego rubishinzwe akagishyira itangazamakuru urumva byaba ari sawa kubera ko itangazamakuru atari umwanzi njye nakumva ari sawa wowe nawe ibaze izi nzego zose z'ubuyobozi byaba ari ubw'amadini cyangwa ubw'igihugu buri muturage aho kubanza kandi bo bavuga ko babandikiye reka bazagaragaze ibaruwa hari ibaruwa baberetse yigeze yandikirwa mufite w'u rwanda ivuga ati ndimo ndasaba ibi n'ibi nakoreye iki n'iki ni mu ndenganure cyangwa mu bisubizo nta nimwe nanjye nk'umujyanama wa mufite w'u rwanda nawe urabona nabona ivuga ibyo murakoze ariyo mpamvu mvuga ngo kuri icyo ngicyo kijyanye n'abahagaritswe nanga babaye batemerewe gukomeza gukora gahunda z'ivugabutumwa bakoraga kugeza ubu ibyakozwe neza n'inzego zibishinzwe zishingiye ku myitwarire nta kibazo rwose twari twabibonamo uwazakigira yakigaragaza tubashimira mwatubwira amazina n'inshingano mukanadukomoreza kuri ibibazo byavutse by'abagiye gushaka impapuro bagashakirwa impapuro mpimbano z'umutambagiro mutagatifu hija nicyo byakozweho kugira ngo bitazasubira ubundi bigateza undi mwuka utari mwiza yego murakoze cyane ubundi mu mazina nitwa Sheikh Suleiman Mbarushimana nkaba ndi umujyanama wa nyakubahwa mufti w'u rwanda
kuri icyo ngicyo kijyanye n'ibyagaragajwe mu gihe cy'umutabanye mutagatifu wa Yidu uyu mwaka wa 2023 icyo twabivugaho nuko twabikurikiranye neza mbere na mbere duhera ku cyavugaga cyajyanye no kuvuga ko hari abantu bakorewe za viza z'impimbano ibyo bijyaje kugaragara ko nta shingiro bifite kuko iyo biza kugira ishingiro ababikoze bakabaye barahanwe n'amategeko nta muntu wemerewe kuba yakora viza y'impimbano ngo bigume gutyo bicecekwe muzi ko ari ikintu kiremereye viza zitangwa n'ubuyobozi bwemewe n'ibihugu byaje kugaragara ko ahubwo ibisobanuro by'ukuri bitari byatanzwe ahubwo viza zatangwaga zari ziri mu bice bibiri bitandukanye hariho viza zatangwaga na ambasade zigaca mu murongo w'ubuyobozi bw'umuryango w'Israel mu Rwanda bakavuga batabahaje bazazimaka naba twashyize kuri ku rutonde bujuje ibisabwa hanyuma abo ngabo bagategereza kuzihabwa binyuze muri izo nzira hakaba noneho n'izindi viza ngo z'umwihariko zitangwa n'amakampani ajyana abantu impaka akorera hirya no hino twabonye urugero rwa kampani zikorera muri Uganda ari nayo ikibazo cyatangiriye abantu izo za Uganda ni nazo zivugwa nka mpimbano dore ko hari n'umudamu wagarutse uwo mudamu rero ubwe ndetse n'undi mugabo mugenzi we wabaga muri Congo waturukaga mu gihugu cya Senegal bo ntabwo bigeze baza gusaba viza banyuze mu buyobozi bw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ahubwo babonye ko batujuje ibisabwa binyuramo aho ngaho cyangwa n'igihe cyari cyabarajyanye ntabwo tubizi bajya guca ku ruhande banyuze muri izo kampani bavuga zigerageza kubasabira viza z'umwihariko bavuga ngo ni viza batanga mu buryo bw'umwihariko ku bantu bakererewe cyangwa basa naho baba bageneye viza z'abantu bameze nk'abaza ku ruhande baje mu bikorwa bimeze nk'ibiza gufasha imyiteguro y'imaka ayo niyo makuru twakurikiranye dusanga kumbi hariho n'ibyo tutari tunazinga izo z'umwihariko ntabwo twe twaragize rino rumare zica mu nzira izwi ofisiyeri turabashimiye cyane aho niho rero ababakoreye serivisi mbi baje kunirwa kuzibaha birangira batazibonye ubwo birumvikana ko igihugu cya Saudi gifite uko kibaha uruhushya rw'izo zihariye akaba ari igihe kizifunga ntibazibone ibi bigatuma rero wari uzi ikintu yazibura aho rero niho urumva ibyo ari umwihariko wabo wabibafashijemo yari akoze mu nzira yo ku ruhande ari aho iyo kampani ni inzira yo ku ruhande naho twe twari duhuriye nayo ni nayo mpamvu twabwiye umuyobozi wacu wari ukuriye itsinda riyobora abanyarwanda imaka ko ataranakwiye no kugera muri ibyo ngibyo byo kuvangara abafasha ngo ajye kubayobora ngo ahandi hantu ngo batageze zo ku ruhande kuko ibyo ntabwo twebwe dukorera ku bintu byo ku ruhande turabashimiye cyane murakoze nange murakoze rero ibindi tuzafatira tuganira alhamdulillah kuri iki kibazo turacyagerageza gushaka RGB yifite amadini n'amatorero mu nshingano kugira ngo twumve umurongo baba bagiye guha kino kibazo ubwo bazagira icyo badutangariza tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya chata BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.